APR FC na Ferwafa. APR FC mwami wa ruhago abafana bawe twese tukuri nyuma wabaye ibikombe kuberi wabaye ubukombe kuberi ibikombe niko muvuga abantu nkaba aremu kurarinda bagiye batubeshye ko muri za munyamukandagira mu kibuga uyu munsi ni APR FC ndetse n'amakipe yose hano mu Rwanda ariko by'umwihariko Ferwafa murya amafaranga y'igihugu kubuntu yagashowe mu bana b'impfubyi cyangwa akajyanwa mu bana bo mu muhanda za Marine. Banyarwanda banyarwanda kazire kambasuze cyane mumeze mute mumeze mute iyi ni 5 guys tv gende twa junior umusore wanyu tojye imigozi muhambira ikindi kuba kumushwe simuhe zagaca mumaze kubimenya rwose hano kuri 5 guys tv tuba dushimira imana kubera guhumeka umukwa bazima tuba twarushije benshi baba bavuye mu mubiri ariko ya tuba dushimira imana cyane rero iyo tugihumeka umukwa bazima tubona namwe mumeze fresh mukurikirana ibyo dukora hano kuri 5 guys tv Hano nje kuvuga ku makipe yo mu Rwanda ndetse na Ferwafa muri rusange ishyira hamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda urumva amashyira hamwe ngira ngo ni menshi hari za volleyball hari za basket bose bafite ayo ma office yabo makuru ariko twebwe abenshi twatwirebera cyane kuri football perezida yavuze ngo ubundi mwazabyihoreye yigeze kubabwira ngo Jengo nabahayide rwose yo kureka ibyo murimo tukaza twirebera imipira y'abayizi twebwe tuki ryamira umunsi tujye kuganira abantu nka barugangura Axel ndetse na bari gani mutanyihango nabinjiriye ntago nje kuvuga urubuga rw'imikino cyangwa iki cyese ngo mvuge ngo nje gusesengura imikino ahubwo nje kwivugira nk'umunyarwanda wifitiye agahinda ka buri gihe navutse muri 90 na umwaka singubabwira ariko ni muri 90 na sibyo kuva icyo gihe sinabona amavubi atwara igikombe sinarana byumva ngo numve ngo amavubi harano yatwara igikombe oh no reka tureke gutwara igikombe kugera kuri nda tukumva ngo turi nko mu irushanwa nyine wenda nko mu gikombe cya Afrika tuvuge ati wenda twabaye nka ba gatandatu aba kuva ku wa mbere byo bumva byaba ari ibindi bintu so rero ubwo nje kwivugira hano nk'umunyarwanda ukunda u Rwanda ukunda nuko Rwanda rwagera ku byiza byinshi cyane ko ibigeze ku gihugu cy'urwa reka mbibutse muri ibuka dutsinda twahe dutsinze togora togo twaraye hanze n'amayisime si mu byibuka nibiringiti hari muri lockdown ariko abantu baravuze batamashuka turayambara dusoke hanze ibaze kandi ubwo twahe dutsinze kipe ntekeza twahe turi muri kimwe cy'akane kimwe cy'akangahe di ntago football nyibamo niyo mpamvu nabwiye ndaje nivugire nk'umunyarwanda ubureba
ibyiza by'u Rwanda no kugera iby'u Rwanda rugezeho nge nkiyo mvuye nko mu rugo nkabona nk'ahantu wenda bari kubaka nk'umuhanda wenda n'urugero ducamo abanyarwanda cyangwa se iriterambere nyine ry'u Rwanda yeyo ndibonye barumva binteye ishema rero no kujya kubona ukabona twatsinze nka Senegal n'urugero twitwaye nk'igikombe nta urabyumva nk'umunyarwanda ugomba kwishima rero nge ko nkabona mwa bagore mwe babakubiza ibitego rya nibinga ikipe y'igihugu amavubi y'abagore bayatsinze ibitego naye ndahantu ndi kumwe n'umuntu umusaza wari urahari tavuga ariko ubundi biriya bintu barimo burana ibiki niko ubundi mwa mujya he match ibanza ntekereza ko badukubitiye mu Rwanda nimba ari ibitego bitanu nimba mbyibuka neza match yo kwishyura yo mu Rwanda ubanza byari birindwi ubwo none bageze hanze mu kwishyura badukubitireho bitanu ngira ngo bo ibitego simbyibuka neza ariko nta bitego byinjiza bijya munsi ya bitanu uri kumva bo nabagore abagabo bo we murabizi baharuna rero nje kwiganira hano namwe nk'umunyarwanda wozwa n'ukuntu wa mugani wa president mukomeza mwihambira ku bintu mudashoboye aperi oyo oyo yare mukurenda yarababeshye ngo muri banyamukandagira mu kibuga aperi fse ku munsi wejo nibwo nahoze mbona daje mbereka akantu nagiye mbona bagaragaza aperi ukuntu yavuye gukina marushanwa nyafurika bagaragaje utuntu tw'utunyoni duhetse ibikapo ariko di sha muri isebya n'ukuri ubwo mpereye mu makipe ndaza kugira wenda no kuri Ferwafa abashinzwe wenda gushyigikira abana bahungu bacu ngo bagire icyo bageraho ngo tutabeshyanye hano mu Rwanda ngira ngo match ya peri ibanza ari ababusa kubusa haryara ahari ubusa kubusa nabwiye ngo giye simba muri football cyangwa simba mu mikino ba muri entertainment rero abantu babizi nabo ba bagseri bande ba rugaju nuko nibo abantu basesengura bino bintu ariko jyewe naje kwiganiriza abanyarwanda mureba hana amafaranga yacajya sibyo amafaranga yacu impamvu turi abanyarwanda kandi n'igihugu kivuga ko ari twe mutungo nyine w'igihugu tutanga imisoro baradufotora amakamera yadufotora ku muhanda amafaranga akajya mu isanduku ya leta noneho igihe mu gihe cyuko leta igenera ibigo runaka inkunga izabafasha kubaho mu mwaka ubugezweho na Ferwafa ikaza ati natwe rero dukeneye miliyoni 500 kandi bagakora mu isanduku bakaba amafaranga koko ubu mufasha ayo mafaranga mukayajyana muri tuno twana twirwa tuzerera mu muhanda byibuze mukatwubakira nk'ibiga ahantu tukiberamo tukarya neza tukabaho none twe tukaza twirebera ba Messi batwirebera za Argentine tukirebera za Senegal izo ngizo ibihugu biba biri serious mu mupira ugasanga wenda nka Egypt iyo duhuye n'ikipe iyo tugiye guhura n'ikipe nka Egypt Misiri uhita wumva nk'uko baba bazanye nka Argentine uba wumva nyine ni kudukubita nk'ibitego 20 hano rero icyo nashaka ko twiganira abanyarwanda no muri comment muraza kujya mutubwira mu byukuri mubona amafaranga ajya muri football hano mu Rwanda koko ugenda mwa badamu mwe bakabategera indege VIP kandi bakabakubita ibitego 5 mukigarukira mwariye mu mahoteli mwaryamye ahantu heza bwose pe kuko nimwihangane ngo munavuge muti match ibanza badukubise ibitego 7 natwe nitugeri wabo ndibakubita byibuze 2 bivuge bati wenda badukoze mujisho natwe turabishyura tubakora nko kumwenda koko eh aperi rero kipe yacu ya gisirikare itinyitse hano za Kicukiro ngo aperi mutinyitse za Kicukiro gusa no mugatenga hangaha niyicariye nuko naho ngaho nduvuga ngo aperi mwahura n'abantu babizi ko muri abantu bo mu midugudu gusa bakabakubita koko ibitego haba harimo no gusebya RDF bamuyisebye kipe ya gisirikare cy'u Rwanda badutira bakavuga ati bihugu mudutize ku mutekano tukawubatiza mwebwe aho mwaje ngo muvuge muti rero niba turi kipe ya gisirikare natwe tujye twihagazeho nubwo wenda turi abasivili ariko dufite imitekerereze ya gisirikare cy'u Rwanda
babakubise ibitego do ni ukwitahira nyine ubu mwagarutse rero ikintu kintera umuje ugasanga umukinnyi ahembwa katwumve miji bavuga ko ahembwa ngahera miji bajyaga bavuga ngo nimba ahembwa miliyoni zingahe ku kwezi di yagera mu kibuga akicara sibyo hano rero je mvuga ko ubundi abari ukonona umutungo w'igihugu cyane cyane mwebwe Ferwafa okay je sinzi imikorere yanyu ariko twe tuba dutegereje kubona umusaruro w'ibyo mukora sibyo umuyobozi wa Ferwafa ndagushuje cyane nimba ufite vewe witugenderamo wirirwa uryoshyemo urya ku mafaranga ya leta udashobora no kuzana n'igikombe n'iki na kimwe ngo kize mu gihugu abaturage turare hanze n'amakariso uri kumva twishimye mwibuke muri lockdown twatsinze togodo nagiye kubona mbona abavandimwe buri wese arasohoka muri ghetto ye urubyiruko bati twatsinze wowe kugira ngo twatwaye igikombe cyahehe ubanza byari muri kimwe cya kane ariho twari twageze ngira ngo yari cani yari kane hagataho cani ni no cani na kane biratandukanye kuko cani ntekereza ko niyo ikinwa n'abakinnyi b'imbere mu gihugu ego sorry cani na kane ariko biratandukanye abantu barabizi muzi iby'umupira w'amaguru ni ukuvuga ngo icyo gihe twari tugeze muri kimwe cya kane niba ndibuka neza twatsinze togo ibitego byari bibiri kuri kimwe hari cyangwa bibiri kuri kimwe cyangwa byari bitatu bibiri hafo ariko ikipe twayirushaga igitego kimwe singiye kukubeshya twaraye imihanda sibyo ubwo umutoza watozaga Amavubi baramubajije n'ibyishimo byinshi ati ati bintu byo dukwiriye tugiye gusonga ni iyihe kipe yahise bakubita muri iyo minsi di muhita mugaruka vuba vuba muza muvuga ngo twabikoze ibihese rero ndimo mvuga ku muyobozi wa Ferwafa sinkuzi yewe niyo nta nakumenya nta n'ikibazo kuko n'ubundi kugira ngo tukumenya ni igihe utanga umusaruro tukabona ibyo bikombe nta krebe ya hano mu Rwanda iragenda ngo irwane nizo za Mamelodi ibe yazana igikombe hano mu gihugu sibyo noneho ikindi wamenya Amavubi bunyavuge hora Amavubi yo muri inyuma ariko nubundi n'ubundi Amavubi n'abakinyi nubundi baba bavuye muri ya makereba yanga turi kubona za peri babirukana bakaba mukajya mu gihugu mukararayo rimwe bakaba barabagaruye mufasha indege sibyo rero umuntu ukuriye Ferwafa wicaye mu rugo rwawe mu maetage ufite umugore wawe urongora n'abana bawe uhahira VIP ubikesha amafaranga ya leta wirirwa urya uyoboye iyi Ferwafa turi kuvuga udashobora no kuzana n'agakombe n'aka kamwe aka cyose ngo uvuge uti wenda twa ntacyo twagitwaye dutsinza abagande cyangwa se abarundi abarundi babakubita bitandatu birindwi kandi si abaturanyi hano ni abaturanyi dufite ubuyobozi bwiza dufite buri kimwe cyose hano mu Rwanda ariko mwoka byari mu kintu cyitwa siporo hano mu Rwanda njya mbona abajya gukina imigeri ari mwe muza n'ibihembo di imidari abantu baza taekwondo bo rwose tubashimire cyane njya mbona bagenda bagatera imigeri abantu bo mu mahanga bakabatsinda nimba ruko ko mu Rwanda turi abantu bisobanukiwe tutajya dushaka gutsindwa ariko mwe muri siporo muremera tugatsindwa kandi buri gihe abagore abagore noneho umugore baramucenze uri kumva nketseza ko haciyemo nk'icyumweru abadamu basezerewe niba nibuka neza abagore babatsinze ibitego fatise aba ni abanyarwanda babatiye mu kindi gihugu bite so rero je cyo nishakiraga kwivugira hano ntabwo nigeze mvuga wenda ngo football iveho ngo cyangwa se sport mu Rwanda ngihagarare ariko mwa bantu mwe murya amafaranga y'ubusa pe ubu ngubu umwaka utaha muri bije ya leta barababara bandike bati karere ka Kicukiro karahabwa miliyoni 30 n'urugero ikigo gutya na gutya UR wenda n'urugero muri UR harajya naya donc ibigo bya leta sibyo bitegwe inkunga leta uturere za Musanze tangiye zivuge ngo natwe Musanze FC dukeneye kwa karere muduhereza miliyoni 100 ayo mafaranga muyakoresha iki Ferwafa natwe dukeneye ko muduhereza miliyoni 300 aho ngaho
zo kugira ngo imirimo ikomeze mwe mukomeze mwihemberwe mwigurira amavewiti mwubaka amazu yanyu mutubeshya ngo muri mu kazi keretse nimba ari amafaranga nyine leta ibaha y'ubufasha yo kwiberaho ariko ubundi nta kintu mutumariye pe habe na kinzinye nta gikombe mushobora gutwana aperi nta kintu ushobora gufata ngo uje gukina ibugande ukubite wenda KCCA ni urugero uyitsinda bitego uyitwara igikombe kizane hano igisirikare nacyo gishyirwamo wenda gihabwa bije yo gukoresha wenda ya buri mwaka cyangwa se buri myaka runaka noneho cya gisirikare APR mugahita muvuga muti nimwe mudutunze muraduhereza kuri iyo bije natwe ariko urumva none avanga na ya leta sibyo APR mugafata amafaranga mukirwa mu yakinamo bamije bahembwa za miliyoni 20 ngo mwaguza abakinyi ba miliyoni 20 udashobora kugenda byibuze ngo uhangane na Yanga muza nicyo gikombe Rayon Sports ra ngo ni yabanyarwanda nawe tukugezeho induru zikavuga zikavugira hano mu gatenga n'inyamirambo na hehe batavuga tugiye guhura na Yanga yabageze kwa Yanga ariya bakagenda bakabakubita umuba bakagaruka babaza umuntu ufana Rayon Sports ese byagenze bite gapo ngo hari huzuye abafana benshi ngariko ngo namazamu yabo ngo banza bibana turuze ngo numusifuzi yaratwibye none se Yanga yaza hano mu Rwanda bwo mwaje namwe mushakisha ayo marozi mukayakoresha se rero ikintu cyitwa Ferwafa njewe nka junior ku giti cyanjye nk'umunyarwanda tubikure mu itangaza makuru tubikure kuvuga ngo ni kuri YouTube he no nk'umunyarwanda njewe aho mvugira na hangaha Ferwafa muraho ngaho kabisa muri kudukonsoma rwose imisoro umunyarwanda cyangwa umunyarwanda kazatanga aragenda ayo mafaranga akajya muri leta iyo mugiye gusaba ayo mabije n'ubundi n'amafaranga yacu mujyana amafaranga yacu mutwara rero nta kintu muyamari ishetse kuba muyarya gusa nta gikombe mushobora gutwara habe namba sibyo nta n'umukinnyi mwiza mushobora gufata ngo mugurishe byibuze muri Liverpool siko bimeze mwara mukoze muvuge muti rero byibuze dufite umukinnyi ukina muri Premier League uturuka mu Rwanda ishyamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa nkuko twumva ko usanga hari umugande ujya gukina iyo ngiyo zabura iyo ngiyo ugasanga bira nahesha ishema igihugu siko bimeze Jacques akina hanze hehe Jacques tuyisenge se Yannick mukunzi ejo bundi ntibazamugara Yannick turagusuhuje cyane oya bo bajya hanze ejo bundi Jihad baragenda bakinyabya ariko Yannick wahantu araratinze da nimba ari discipline nimba yarabashije kuhamya ahari ariko abantu ba Jacques tuyisenge uwit umuntu ukina hanze wakinye hanze by'igihe kirekire kandi tukabitindaho tukabigira intambara n'umugira ngo niho akiri n'uwitwa Kagere kandi Kagere we nta nubwo ari umunyarwanda wuzuye burage simbyemera nuko yahawe ubwende igihugu bw'u Rwanda nta nubwo ari umunyarwanda wuzuye nako ari wuzuye barabumuhaye sibyo Kagere ubwo ngo muri Tanzania ubwo niyo mukinyi dufite wa danje ukina hanze uri kumva Jacques tuyisenge aba ba Jihad akinyabya mu Misiri mu kiciro nk'icya kabiri akagenda gatera yo baro gahita avuga batagatege ntakuze we nimubagaburira nta biryo mwamwe hayi bifatika manzitsiye harya manzitsiye ari hewe ikiza aya mafaranga leta ibaha rwose murayenjoyinga mukaryoherwa amavubi yagiye kujya hanze barabakubita ka Rwanda ya VIP rwose mugende muryoshye murye neza bohereza amahoteli meza muraremo bino bintu rero jewe je mbifata nkaho niho kujya gusohoka kujya kuryoshya reba kwa kundi wifata bavuga uti je ngiye igisenyi n'urugero ejo bundi babakobwa bagiye igisenyi kurya amafaranga murabyibuka ejo bundi igisenyi ku ntere yatwitse rero namwe mbona iyo amavubi mugiye hanze niho gusohokera igisenyi kabisa no kujya kuryoshya bati naye muri hoteli nziza tumeze sawa baduhaye indege ikabategereza ikongera ikabagarura nta kintu muzanye none ejo bundi mugasubirayo ariko reka nibarize Ferwafa umuzongera musaba gafaranga ejo bundi ati leta nimuduhereze ayo gukoresha bagiye babaza ati mugiye kuyakoresha iki kihese nta gikombe mushobora kuzana ni muri jimu niho bajyana ni ukujya muri jimu no gusohokana abagore babo no ku abo bayobozi bakagenda bakaryoha bakamera neza ariko ubundi football yo mu Rwanda izindi ibindi bikereka tubyihorere ko za volleyball hari giye bajya bagenda bakabikora bakagerageza
aba jama bari muri basket izo za Patriot yageze ijya zigaragaza byibuze zikajya uko abona bagerageje sibyo ariko football ikitwa ku kirenge sha nimuze twihingire twihingire tworore n'inka rwose ujye ubyuka mu gitondo uje muri sport wirukanye mu muhanda ariko ubundi nta kigenda pe nase ubu ngubu koko nka wa mu wa undi ndimo mvuga mu kanya yitwa Migi Migi nibyo yagiye akina ahantu yagiye atandukanye iyo ubona warinze usaza utanavuze uti byibuze hari ikintu nateruriye amavu mwabonye ukuntu abandi bakinye nka Messi avuga ati giyeho kugira ngo ngemve mu kibuga nta kintu kizima nkuyemo nyitwariye Argentine nzemera nkisaziremo kabisa mpaka kugeza ubwo bigezeho banaturusha n'imitekerereza ariko da ahari ndavuga muri football ntago mvuze ngo baturusha ubwenge abazungu baturusha ubwenge muri football Messi akavuga ati ndasaziramo igikombe nzagenda nkijyanye mpaka je nti yagiteruranye abafaransa mureba na abafaransa harya eh bavuga ngo Messi arasarashaje ngo byaranze oya Migi yarasigaye atembagara harya yarawuretse ahari tembagara mu kandi ajahembwa menshi aya mafaranga muhereza Ferwafa leta yacu nago tuvuze wenda ngo umupira ngo urahagarara ariko mujye mu bahamake n'ubundi ntayo ntacyo bayakoresha kizima twifatira abakene bari hanze hangaha bayaboneho aba bazunguzaye mu muhanda bahabwe wenda ibyo bishoro bikorere abadamu birwa bahetse abana birukankana n'abasekirite abadamu badafite bava niyo bajya ukajya kubona ukabona umunyeronda turutse ari kwirukankana umudamu uhetse umwana ngo ahetse ngo yikoreye agataro nkafashe amafaranga muhereza abantu abantu mukaya kubitira abantu bagore bakigira mu masoko bagacuruza bakigaburira abana babo bikaruta Ferwafa umuraka amafaranga yiki rero uyu mwaka abagore ubu rero nawe tavuga ngo tugiye gutegura ngo season nshya ngo turaba training ngo tu ngo bon urebye iyo wabahaye nyine nk'umwanya ngo babivugeho ngo bon urebye ngo buriya ngo buriya ngo mu kibuga ngo habamo ngo gutsinda ngo gutsindwa ngo no kunganya hari usanga muri ibyo byose nyine icyo bo bashobe ni gutsindwa gusa kunganya no gutsinda no ngo burero ngo tugiye ngo kubategura ngo duhere ngo mu academy ngo yende tubazamura ubwo abari kugira ngo iryo faranga bari muhereze turaje tubazamura ngo tubafate tubegeranye ngo twahere mu midugudu epfo ngo epfiriya ngo zahuye ngo ngo umwaka utabiraza kugenda neza akaba kubisa ayo mamiliyoni abagabo baragenda bakajya kwikoreramo amaproje barangiza nabo bana ntibagende ngo babategure nyine iyo muri ibyo byaro bavuge bati wenda iyi myaka ibiri turakubiswa mu myaka yindi ibiri iri imbere byibuze tuzakora ikintu kigaragara hererererere nta amasantre de jeune muzi hano mu Rwanda usanga arimo n'abakoci abo bakoci bajya kubaganiriza ati se hano hantu umukora mute umukoci akubwira ati bano bana mba ndimo mbiremera ngiye ku giti cyanjye nihavamo umuzima bazaza bamungurire ubwo nuko mu Rwanda mutegura umukoci wari umuntu wari ifata wize iby'umupira akavuga ati wenda nabuze akazi akegeranya abana muri karitsiye ati mujye muza mbigisha umupira noneho ikipe y'igihugu izashima uyu mwana cyangwa se Rayon Sports izabona uyu mwana izimungurire nuko mu Rwanda bategura muzagende murebe kwa hano mu gatenga kwa bakarirose mugende za nyamirambo he na he usanga umuntu ufite abo bana mu nshingano ari umuntu ku giti cy'ushinzwe kubigisha noneho akabacuruza ku giti cye nuko imitegurire y'umupira mu Rwanda ubundi imeze iyo Rayon Sports uwo mwana imuciye iryera cyangwa se Kenisa akamubona akabona uwo mwana arashoboye tumufata akamujyana muri gasoki sibyo bintu bidapanze amafaranga babaha muyakoresha iki mwafashe ubwo busantere bakamuvuga to sawa iyi ni projet serious igiye kirekire abana barabaho gutya na gutya abana barigishwa gutya na gutya uyu mukoci ubigisha turamuhemba ko muwa mwaye abonye babaye abahaye turaje tumuhemba gutya na gutya abana bayo gutya na gutya tugiye gukora ikintu kigiye kirekire tusanga hano kwa Carlos yari ikipe wenda yaho n'uburyo cyose amakipe atanu gutyo yabana murimo mutegu bajye bavamo bajya muri zareyo nibajya gukina iburayi kubera ko ari umwana wabitangiye akiri mutoya umupira we waramwinjiyemo yaranariye mwana na mugaburi ubundi urajya gufata umwana umukubaga urara kwa Carlos nta nibyo yabonye kandi amafaranga Ferwafa iba yakiriye muyirira mwebwe mwabagabo mwe mwenyine umwana mu mukubagure yageze nyine muri mu Misiri bamuhereza baro yayitusha kangahe igihe kikaba gishizemo ubaha amata mubahereze
urikumva mubarere neza umwana kina umupira yanariye ntanzara afite amafaranga leta bayaye bahaye urikumva none se Ferwafa amafaranga